bakunzi b'Intare Official rero mukomeze murebe noneho ubu ngubu turi muri cya kibaya cya Nyiragongo. Nimwitegereze murebe neza uburyo iki kibaya cyose FDL zari zarakigize. Aha ni ahantu hazahingaga ibirayi zari zifite nk'amahegitari agera muri 600 anarenga ahantu zahingaga ibirayi. Wabonaga ko rwose ibintu byo kuzavanga byari ibintu bigoranye. Ubu murareba rwose, murareba iki ni cya ikibaya cya Nyiragongo. Ni ikibaya kinini gifite amahegitari arenga 3,000 dokari. Ikibaya kimwe kiri muri parike, ikindi kibaya kiri muri sheferi. Rero icyo muri sheferi ubona ko ari ikibaya n'ubundi gikorerwamo ubworozi, ariko ikintu kigaragara cyane nuko kino kibaya murareba iriya misozi, n'ubundi murayibona iriya misozi n'ubundi. Murayibona iriya misozi, iriya ni imisozi FDL yahingagamo ibirayi, ibigori n'ibindi bintu bigiye bitandukanye. Ubona ko rwose aha hantu kugira ngo FDL izahave byari ibintu bigoranye. Iriya misozi murayibona ahangaha, wenda agerageza kuba yibereka kuko n'ubundi ngende mu rugendo. Murabona ko ndi mu rugendo, ndi kugenda. Ni imisozi miremire, imisozi y'ibirunga, kandi akaba ari imisozi yera cyane, ahangaha rwose icyo nababwira ngo abakunzi b'Intare Official mwe, FDL rwose zagiye zangiriza, ariko ikintu kigaragara nuko M23 koko isa naho ibintu byose iri kubisubiza ku gihe, kandi ndamwe uko bizaba nk'uko byari bimeze kuva kera. Ubu ngubu urabona ko ari ibintu biryoheye amaso, ni ibintu buno ubona yuko ibintu biri gusubira ku murongo n'ubundi nk'uko byari bisanzwe kuva kera. Dukomeze dukurikirane amateka uko yagiye agenda. N'ubundi hano ni ahantu habereye intambara zitoroshye. Ahangaha ni muri bya bice n'ubundi wabonaga ko abazalendo bazaga guterekamo imbunda. N'ubu ngiye kubereka ahantu hamwe bari barashyize indake, muraza kubabona zari indake. Bariya bacanshuro bari barakoze ibintu by'indake, murabibona biriya ni ibintu by'indake bari baragiye bakora, hariho baterekaga ngibi murabibona izi ndake. Ahangaha niho bari bafungiye, uko mubabona ahangaha niho bari bafungiye, bari barateretse izo mbunda barasa muri iriya misozi mureba hariya hakurya. Iriya misozi mubona hariya hakurya ni imisozi, hariho murareba iriya misozi mubona hariya ni imisozi yo bita cyane hariya ni ku mabere y'inkumi. Niyo misozi murayibona iriya misozi. Ino misozi yose muyirebe, muyitegereze neza rwose, murebe uburyo FDL iki kibaya cyose uko mukibona, hariya bahingagamo ibirayi, bahingamo amatunda, ubona yuko ariko hariya nk'uko nari maberetse ni ya misozi n'ubundi baterekagamo imbunda, bagatereka hariya imbunda basheringa barasa hakurya. Kuri iriya misozi ubona wenda nuko uno muhanda urimo ivumbi, muragerageza kwihangana. Iriya misozi mubona yo hakurya, turi kugenda tuyisatira, ni imisozi harimo M23 n'ubundi, ariko iriya misozi mubona iri hakurya n'ubundi Kanyamahoro, iriya misozi ya za Kanyamahoro ku mabere y'inkumi. Hari n'akandi gasozi niba kitwaga Katwa. Ako gasozi nako kari karimo FDL, anariho bavuga uriya General Omega. Ku makuru bavuga cyane ko yaba yaranaharasiwe, abandi bakavuga, bamwe hari abenshi bavuga ko yagapiriyeho. Kariya gasozi ko hejuru niko bavuga yakarasiwemo, niko babivuga ko yakarasiwemo. Ngaho murebe noneho ano mazu yakundaga gukoreramo aba garde park. Ano mazu n'ubundi urabona ko yasenyutse, ariko hano hari ibirindo n'ubundi bikomeye byabo hari abo muri Tanzania n'ubundi abandi bari baraje gufasha Gisegeti, ndetse hano higeze no kuba Monisco. Murahabona uburyo hateye, murahabona rwose. Iki ni ikibaya kinini cyane, rwose. Sinzi ko kugira ngo tuzakirangize ni ibintu bitoroshye. Ubona ko ari ikibaya kinini cyane, kandi ari ikibaya cyabereyemo ibintu biremereye. Ndabona turi gusatira kuri ya misozi, wa musozi. Murareba wa musozi, uriya musozi ari ufite na 23.
uriya musozi wa Kanyamahoro iri itatu y'ibiri amabere y'inkumi ndabona ko ari ibiri iriya yabereye imirwano akangaka niko akangaka Kanyungu nabona yuko aha hantu rwose habereye ibintu bidasanzwe kandi noneho hari ikintu cyo navuga hari umuvandimwe ejo twari turi kumwe ari kuvuga ati ngo aha hantu baharwanira gute kuko hasa n'igisiri n'imyenda ya gisirikare ngo hasa na uniform wajya ujya kubona ukabona duriya guhindutse utabizi ariko noneho ikiraro nuko muri strategy ya 23 ubona yuko hano hantu ari ahantu navuga heza ari haberanye n'imirwano rwose ubona kuba 23 ahantu yabyitwayemo neza rwose ikabikora kinyamwuga yabikoze kinyamwuga ku buryo uno muhanda uko mubona n'umuhanda navuga ko urambuye n'ubwo ari umuhanda w'ibitaka ariko n'umuhanda washenyewemo ibitwaro byinshi bya FRDC wazalendo bapfiriye ntiwaba FDLR zabaye nyinshi zapfiriye muri iki kibaya n'ubundi ariko ndabona n'ubundi ikintu kigaragara ko kari agasozi gasa naho kaba kakiriho defense n'ubundi za 23 kari agasozi kariho defense n'ubundi kuko ari ahantu twashyize defense ntacyo waba wakoze iki gice rero cyo hepfo nk'uko mubibona iki gice cyo hepfo n'ubundi hepfo umuhanda ni igice iki ngiki kiri muri parike nacyo iki gice kiri muri parike kino ni ikibaya cy'aborozi hepfo ruguru ni parike ya Virunga parike ya Virunga kari agasozi ndabona kari agasozi kako rero ka gasozi ka Kanyamahoro aka gasozi kavugeho ikintu bita ikompora ragenda riraturika riravuga rwose mu buryo navuga bwari bushimishije kuko 23 yarahondaguraga rwose ukabona ko iri kubikora kinyamwuga iriya misozi n'ubundi mubonayo yandi twababwiraga za amabere y'inkumi turi udusozi muratubona udusozi tumeze nk'amabere n'ubundi ubwo twa nitwa imisozi y'amabere y'inkumi ariko noneho hejuru murahabona ikirunga n'ubundi kiriya kirunga cyane Nyamuragira cya Nyamuragira n'ubundi ubona ko nacyo cyari kirimo FDLR iki kibaya cyose mureba kirimo bino byatsi bitiri furaningi ni cya kibaya n'ubundi bahinga iki kibaya cyari cyarigaruriwe n'ubundi na FDLR cyose ariko noneho ikintu cyo navuga nuko rero twamaze kurenga ahantu bita za Kimanyoka amazi twayirenzeho ahantu bita za Kimanyoka n'ubundi dusa naho twanaharenze hano ahangaha dusa naho kuri muri Ruhunda ahangaha naho turi kwerekera ariko ubona ko n'ubundi naho Kibumba Ruhunda ari ahantu habereye n'ubundi ibintu bitoroshye cyane nagira ngo tubasangize rwose ibintu byabaye kuri ino ntambara uburyo 23 rwose yirukansaga bariya babaginga ngako ka gasozi neza noneho murakabona ngaka ni kakandi ka Kanyamahoro rwose ahantu habereye ibintu bidasanzwe mwakabonye urabona ari yarazamukamo n'abasirikari urabona ko harimo defense n'ubundi harimo defense niba mubikura neza murabona ko ari abasirikari bazamuka n'ubundi baturutse hasi arazamuka n'ubundi yamya ko mwamaze kubamo kandi ko gasozi ka Bizuru kwagira ngo kari mu Rwanda kariya uyu nawe n'undi muvandimwe n'ubundi nsanze ahangaha hano ngiye nakunze kwita ngo ni ku mboga Ruhunda ahangaha mwe imirwano yagiye ibera hano mwari warahungiye twari tunaranga mwari murahanga n'abandi bari barangiye za Kanyarucinyi none mwe mwasigaye buriya ntabwo byagiye begeraho ingaruka zikomeye twarabonye cyane none kuva intambara n'ubundi wenda yasozwa navuga ko intare za Sarambwe zamaze kugarura umutekano hano ubu ngubu ubibona ute yaba mbere cyangwa uko bimeze buno ngo cyangana buno ku gihe cyo turimo cyangana buno gake
kuki uvuga ngo gake gake se hari ubujura bukihaba cyangwa ubwicanyi cyangwa n'ibindi ntabwo ibyo byose byarasize. Okay, ubu ngubu bisa naho byashize. Ndabona hano muba mufite n'ikintu bita akanyama gasuni. Agasuni hano kagura nangahe? Milifra. Urabona yuko hano haranahendutse, inyama zirahari rwose, urahagera ukabona akanyama kuri milifra. Hari n'agafrite, urumva ko uno muvandimwe n'ubundi arabivuga ati ngo abonye n'agafrite we na mugenzi we, rwose urabona yuko ibintu ari uburyohe, sibyo? Ni umumotari, nuko ngo hano ni kwa Kimaranzara, umumotari yahageze abasha kubona icyo kurya, n'ubundi ntabwo inzara yamutsinda. N'ibigori ndabona ko bihari, noke nta kintu kidahari rwose, ibintu birahari ku bwinshi, ubona yuko hano nta nzara ihari. Ahangaha n'ubundi ni hantu nababwiraga hitwa ku mboga, ku patiraje. Ahangaha ni hantu hitwa ku patiraje, ariko nahasanze imboga cyane, gusa mpasanze umucuruzi, nageraga ngo nganire nawe aduhereze situation. Ubundi bakwita nde muvandimwe? Banyita Mwenyezi Kazama Kashi. Okay, umaze igihe kirekire ucururiza ahangaha? Intambara yabaye wari uri ahangaha? Intambara yabaye nari narahunze. Warahungiye mu mujyi wa Goma cyangwa nawe wari uri muri za nkambi za Kanyarucinya? Ndi mu nkambi ya Don Bosco hariya mu mujyi, ariko ni muri Nyiragongo. Nuko ngo ibijyanye n'inkambi n'ubundi byagiye bibahungabanya, ubona yuko byagusubije inyuma. Ubu ngubu se umutekano hano bimeze ute wajya n'ubucuruzi? Umutekano ni porepore, kuza porepore nta kibazo. Yego, ntabwo ba bantu baza guhungabanya umutekano no kuba bakwiba bakigera ahangaha? Okay. Yego, ubu ngubu ndahamya yuko hano byitwaye neza. Hano kabisa nta kibazo umutekano. Intare za Sarambwe se mwamubanye gute? Nta kibazo cyabo kabisa. Yego, hari itandukaniro baba hagati yabo n'abari bari hano mbere? Ndomya ku diferanse, ariko noneho tubanye nabo neza, nta kibazo. Okay, byiza cyane, Imana iguhe umugisha. Kuko twakomeje kubibabwira abakunzi b'Intare Official, n'ubundi ahangaha ndacyari muri cya kibaya n'ubundi cya Buhumba. Ikibaya cya Buhumba ni ahantu harimo ikibaya kirekire n'ubundi ubona ko kirimo ubworozi, ariko ni ikibaya n'ubundi cyabereyemo imirwano itoroshye. Murabona aka gasozi kari imbere yanjye ni ka gasozi bitaga Nyundo, gasozi kabereye imirwano yari ikomeye n'ubundi, ariko mama 23 ibakubita icuro ibakura muri kano gasozi. Uko ndi kubabwira, murabona ko imbere yanjye ari ahantu hashimishije, hari inka hariya hakurya n'ubundi nakomeza zireke zihagara gake n'ubundi hari zireke zihagarare sha amahoro ujya musozi zihagarare. Ubona imbere yanjye yayira amabere y'inkumi, hakurya murabona ahantu ndajya hakurya, murabona kuri turaza ngende hano Kirumba, hakurya buriya musozi muzeni bwo bwitwa Hehu na Butobye. Hehu na Butobye. Yego. Ubu ngubu rero ndi kubona umusaza hano, reka ntangire nganire nawe, wenda aratangira abibwira. Muze mwaramutse neza? Mwaramutse neza. Yego. Amazina yanjye banyita Gasine Donati. Gasine Donati. Yego. Ahangaha niho hitwa? Duhagaze bahita Buhumba. Groupement ya Buhumba. Yego. Muri Nyiragongo. Ni muri groupement Buhumba? Localité ni Ngobera. Ngobera. Localité Ngobera. Ngobera. Ahangaha ndabona mufite inka nziza. Yego. Ahangaha ndabona mufite inka nziza, ariko hari igikorwa mbona kirimo n'ubundi, kuko bose ndabona bari kuzana inka hano. Ndabona harimo igikorwa cya vaccine. Yego. Iyi ni vaccine kuva intambara yaba niho vaccine ari yaho. Ni ukuvuga ngo mbere ya byose turabanza gushimira icyama cyacu cya M23 kuko cyadutekerejeho. Ni ukuvuga ngo iyi vaccine, wabonye urupangu rw'inka zivagisirizwamo hariya, rwa rupangu inka zabiheruka kuvagisirizwamo ku ngoma ya Mobutu. Kuva icyo gihe cyose nyuma yaho abandi bongeye kuduha vaccine ni CNDP. Yego. Ubwo ni ukuvuga ngo mu bihe bikurikiyeho inyuma ntabwo twongeye kubona vaccine mu gihe cya Gisegeti ho,
wabonye ko urupangu rwari rwarasenywe rw'inka, barahahinga hahinduka amatabire, hahinduka ukundi kuntu. Ariko icyo dushimira cyane icyama cyacu cya M23 nuko cyongeye kudutekerezaho, kigatekereza no ku bworozi bwacu budufitiye inyungu twese nk'abaturage batuye muri Nyiragongo. Ubwo ni ukuvuga ko bongeye kudutekereza baduhereza vaccine, batwemera guhongera gusanura urupangu, nubwo hari hajeho umuntu waranyuze iruhande agasa naho ashatse gusenya urupangu, ariko ntabwo byakunze, ubuyobozi bwamwamaganye. Ni ukuvuga ngo twahawe uburenganzira bwo kongera gusubizwa vaccine, ndetse inka zikongera zikarisha nk'uko uri kubibona. Ubu nta kibazo, turashima cyane icyama cya M23 kuko cyongeye kudutekerezaho nk'abaturage bacyo. Yego urabona ko ubundi icyama ni icyacu, icyama ni icy'umuryango, kandi nanjye reka nishimire kuba cyatekereje kuri ino vaccine iri gukorerwa inka. N'ubundi inka ku makuru yifite nuko inka ino ndwara inka zayirwaraga zikava amaraso mu mazuru, donc nk'uko muzi Ebola yari imeze. Donc twavuga ko ari inka Ebola n'ubundi yari yabashije kugera mu matungo, kuko niba umuntu ukoze kuri iyo nka yarwaye iyo ndwara agapfa, n'umuntu uyiriye nawe agapfa, uri kumva ko ari Ebola yari yaje mu matungo. Urakoze gushimira cyane intare za Sarambwe cyangwa icyama cya 23 cyabashije kugarura umutekano ahangaha. Mukaba munabonye vaccine mu myaka mwari muvuze ko mwari mweruka kuzabona vaccine ahangaha ku bwa Mobutu, bango ku bwa Joseph Kabila ntabwo mwigeze mubona vaccine, ku bwa Gisegeti ntabwo mwigeze mubona vaccine muyibonye yuko Corneille Nangaa abashije kugera ahangaha muri Kivu zone. Ahangaha rero muzehereka wenda twongere twigarukire. Murakoze gushimira intare za Sarambwe, turacanazishima nanone. Yego, kuko ni ukuvuga ngo mu gihe cya Gisegeti ho, uretse no kwakwa vaccine n'urupangu, twari twarahinduwe abanyarwanda tutari bo. Yego, ubwo ni ukuvuga ngo uburenganzira bwacu ntabwo twabubonaga. Ariko kuri uyu munsi ngenda nk'umukongomani. Ubwo ni ukuvuga ngo nje mvuka ahangaha hano hakurya inyuma yawe aho ureba, aha niho mvuka, izi nka zavukiye ahangaha. yego, Ubwo kuzivana ahangaha kari akarengane. yego, Turashimira cyane intare za Sarambwe zongeye kudutekerezaho zikatugarura iwacu, na n'uyu munsi ibikorwa bikabikomeje. Ubwo rero tukaba twifuza mu bintu nanone by'amajambere y'ubworozi, turacifuza ahangaha tuhakeneye nanone vaccine twayibonye, ariko tuhakeneye nka foromagerie, tuhakeneye imiti y'inka ihoraho kugira ngo tuba tubasha gutabara ubworozi igihe bibaye ngombwa. Ibyo byose birakenewe, ariko turizera yuko kuko icyama kikidutekerezaho, turizera yuko n'ibyo ngibyo kizabitekereza kikabituzanira. Tuzi yuko nabyo biri mu nzira kubw'uko ari ababyeyi badutekerezaho. Icyo ngicyo rero turakibashimiye cyane, ariko nanone ku busabe turacyakomeje gusaba kugira ngo bakomeze badutekerezeho birenze ibyo bakoze, batwoherereze imiti, batwoherereze foromagerie kugira ngo umusaruro uva muri aya matungo ugire agaciro. Ndetse nashaka kugira ngo nkubaze, ahangaha ni ahantu hari farumasi, donc farumasi veterinaire ntayiri ahangaha hano hafi? aha bugufi ntayihari. Ni ikibazo gikomeye, ariko buriya ndahamya yuko ushobora no gusanga hari abashoramari, umuntu ufite amafaranga ye akaza n'ubundi agashyira farumasi hariya mukagura imiti, kuko n'ubundi ntabwo bayibazanira ku buntu. Uretse ko ndahamya ko icyama cyo kubibafashemo n'ubundi barabyumva kandi nzi ko bari bubikore. Murakoze. Umushoramari ashobora kuboneka, icyangombwa ni umutekano twawubonye, icyizere twakibonye cyo korora, kuko badusubije urupangu, inka zikaba ziri kuvagiswa nta kibazo. Ubwo ni ukuvuga ngo ahangaha hose ubona hano imbere ureba hari harafashe umuntu umwe. Hari umushefu witaga Deo Makombe, niyo wari waraje arakigarurira. Ahangaha haba koroneri b'aba FDLR hano imbere, hakurya hariya ya Zirantusi. Ahangaha habaga umudepite witwa Mwanza, niwe wari warafashe kino cyose. Mwanza ndamuzi umwe. Yego. Ubwo ni ukuvuga ngo igihombo twari dufitemo nk'abaturage ni uko wasangaga nk'ikintu kingana uku nguku gifata umuntu umwe ufite imbaraga, akagenda akakigira icye. Noneho amatungo magufi nk'aya ngaya uri kureba, intama yakandagiramo bakayifunga, inka ni kure kubi. Noneho natwe twaje kuhagera ngo ngabo abanyarwanda baraje. Ubwo rero kuba turi kongera gusubizwa iwacu, turashimira intare za Sarambwe cyane kuko zamaze kutubohora, twasubiye iwacu. Murakoze.
yego hari icyo nashaka kugira ngo nkubaze ubu hano hakurya hariya mu birunga iki kirunga nicyo cyitwa iki ngiki nicyo cyitwa iyi ni Nyiragongo. ni Nyiragongo. Yego. buno busozi buri aha ngaha wenda ni uko ikirere kimeze nabi bene two bita amabere y'inkuba. Yego. buriya nta ba FDL bakirimo cyangwa bagaruka ku buryo baza kwiba amatungo. Ibyo kugaruka kw'aba FDL ntabwo nabisobanura kuko niyo zagaruka amaboko yahabakuye aracyahari ntaho yagiye. Ubwo rero gusa icyo nzi cyo ni umutekano niwo twizeye niwo turi kubona cyane, icyo twari dukeneye ni umutekano w'abantu n'ibyabo. Nari mbikubajije umunsi w'ejo bundi hariya muri Kanyarucinya hari FDL na za Wazalendo zaje ziriyiba ziraza zihica umuntu. Mu minsi yatambutse hariya za Rusayi zarahaje naho ziraza zihica abantu. Ukumva ko hegereye umujyi wa Goma. Nkavuga ati se ahangaha ho muri kino kibaya n'ubundi arabizi ko bari baragize indiri yabo babitwa abitwa ba Colonel Guillaume baba FDL wabaga hariya hejuru ariko intare za Saramwegera zabakura. Hari abandi bitwaga ngo ni ba undi wari ushinzwe ngo niba ari Karafu ya FDL nawe barahamurasira buriya ni ukuvuga ngo haracyaba kiri muri buriya buvumo. Kumva rero wenda ko natekereza ati inka zingana gutya kandi bariya wagira ngo bafite icyo bapfa n'inka, wagira ngo bafite icyo bapfa n'ubworozi, ntabwo mujya mugira ubwoba ko bazongera kwiyafiritira bakaba bagaruka. Uko biri kose niba barimo wenda byashoboka sinagakana ariko nta nubwo nabihamya, ariko icyo nzi cyo nuko ingabo zacu intare za Sarambwe hariya hari defense, hirya hari defense, ubwo dufite icyizere yuko amatungo yacu arindiwe umutekano. Hariya hantu mbona hari amantene hariya niyo mantene ya trois antennes ni ziriya ziri hariya, zino nizo za Kibumba. Ziriya ziri muri Kibumba. Nuko ngo kuva hari ugera Kibumba harimo nk'iminota ingana hariya, ahubwo ni Kibumba nyirizina. Ni Kibumba. Ubwo ni ukuvuga ngo uyu muhanda ubona ugabanyije Kibumba na Buhumba. Donc nuko ngo Buhumba ni localité na Kibumba nayo ni groupement. Yes, numvaga ko muri hari harimo commune rurale ya Kibumba. Okay, reka tugushimire rero musaza. Tugushimire namwe, murakoze cyane, murakoze kwemera kuvugana natwe. Yego. Kandi nifurije gukomeza murakagira amata. Murakoze cyane. Yego. Mugire ibihe byiza. Yego, hano n'ubundi turi muri vaccine n'ubundi ikomeje uhagarariye aborozi n'ubundi mu gice M23 Alliance Fleuve Congo bamaze kubigera. Ubu ngubu ari imbere ya kamera bari kugira ngo n'ubundi agire icyo atangaza kuri ino vaccine n'ubundi igikomeje ahangaha muri teritwari ya Nyiragongo, agire n'icyo abwira ndetse n'abandi bose aborozi cyane cyane nibo tubwira ku bijyanye n'ino vaccine n'uburyo ikomeje kwendereya hano muri Nyiragongo. Ijambo ni iryanyu. Murakoze. Twashimye aborozi kuko bitabiriye igikorwa neza. Ngira ngo perezida w'aborozi turamushima kuko bumvise neza ikibazo inka zifite. Ubu rero bibaye saa 9 n'igice tugiye gusoza igikorwa cya vaccine uyu munsi, ariko ejo bizakomeza. Ngira ngo rero icyo mbanza kubwira aborozi ni ugumya kwitabira gukingiza amatungo nk'uko babivuze, baheruka iki gikorwa kera, ariko ndagira ngo mbabwire ko M23 ndetse ku rwego rwa province ya Nord Kivu by'umwihariko twitaye ku matungo cyane cyane ubworozi bw'inka. Inka zarashize, FDL, Wazalendo ndetse na Nyatura barazimaze. Ubu rero zisigaye ni ukuzibungabunga. Niyo mpamvu mubona tutaryama, tukaza ku manywa, tukaza nijoro. Ndagira ngo nongere mbabwire ko umuyobozi wacu muri aka gace twororeyemo abakunda, abatekerereza neza. Uwo mvuga ni Guverineri Bahati Musanga Erasto. Ntatuma turyama rero,
kubera bakunda, kubera bitayeho, kubera gushaka ko ubu bworozi bwacu bugumya bugasigasirwa bugafatwa neza. Niyo mpamvu rero tubakangurira kugira ngo namwe turabafatanyabikorwa banyu, mwite ku matungo, muyakingize hatabuze n'umwe. Ngira ngo ibintu twarabisobanuye ejo neza, twababwiye iki cyorezo ukuntu atari cyiza, twababwiye iki cyorezo cyica n'abantu. Rero nugira ngo mube maso, mukingirize inka neza, muzifate neza, muzibungabunge, kuko niho dushaka kubona imbuto y'inka. Ikindi nanjye mboneraho gushima, ndashima ko mufite inka nziza. Izi nka muzifashe neza ndetse mwororeye n'ahantu heza. Nsaba ko mwakubaka ahantu mukahubaka neza, mukubaka impangu neza, ntimujye mutangira ngo muterere mu matabire nk'aya ngaya, ahubwo mukazubakira n'amazi. Inka ntimuvanga ngo mujye batubwiraga ko inka bazishora mu kibaya cyo mu Rwanda. Nyamara aborozi mufite, ejo navuganaga na perezida wanyu, mufite koperative, mufite ishyirahamwe ry'aborozi. Nabasaba ko mwishyira hamwe mugashaka amazi, mugakurura amazi, mukubaka ibibumbiro, inka zikanywera ahantu hakwiriye. Icya kabiri mbasaba nuko mwakubaka inzu, mukubaka inzu, amata yanyu mukashaka abakora foromaje, aya mata mukayajyana kuri foromageri mukayakoramo foromaje mukazijyana i Goma, mukazijyana n'ahandi. Izi nka ntizibe inka gusa zo kureba gusa, mu mitwe n'inzara zihari. Nabonye mufite inka nziza za kijyambere, mugashaka imfizi nziza, mugashaka race meliore, noneho mukabona amata, izi nka zikabatunga, mukava mu bintu byo kuvuga ngo muri mu bworozi bwa bundi bw'umwuga bwa kera. Ahubwo mu bworozi bw'ubucuruzi mukabigira business. Muranyumva? Rero mwubaka inzu cyangwa se amazu. Ndabona hano ni hanini, mufite ahantu hanini mwororeye, mufite inka mu buryo butandukanye, mwubaka amaforomageri. Turatekereza ko mu gihe kiri imbere, tubifashijwemo n'ubuyobozi bw'icyama cyacu cya AFCM 23 ndetse by'umwihariko na umuyobozi wacu muri guverinora Bahati Musanga, tuzabazanira abafatanyabikorwa, abaterankunga. Hari n'ibikorwa byinshi biri aho ngaho bitegereje aborozi. Tuzaha agaciro amata n'inka, kuko inka n'ubukungu bukomeye, kandi inka zidufasha gukora umutekano. Ndagira ngo rero icyo kintu mukigira icyanyu. Tuzabakira n'ibitungana, mukamwifashe neza, mukiorganiza neza. Ndatekereza leta izabafasha gukora ubworozi bwanyu neza, noneho namwe mukabona ibyiza nk'iby'abandi borozi. Mujya mwumva babona umuntu ufite inka abaruta umuntu utazifite. Murabyumva siko bimeze? Rero ndagira ngo rwose mwitabire neza, mufate inka zanyu neza. Kugera ku nka ni ikintu gikomeye, ntabwo ari ibintu byoroshye. Niba mufite inka rero muzifate neza, muzifate neza. Mwabivuze, ahantu mwahororeye kuva kera, ngo kera cyane. M23 rero nongere mbisubiremo ko ibakunda, ariko hari icyo tubashakaho kugira ngo mube muri hano, tuze hano tubasange hano. Nuko hari icyakozwe, hari imbaraga zatanzwe kugira ngo mube muri hano. Turabyemeranya siko bimeze? Rero ndagira ngo mbasabe, ndi intumwa, ariko muntume namwe ibintu byiza bifite akamaro. Ndagira rero ngo nanjye mbabere intumwa, ariko ngira icyo dusezeranye kugira ngo umutekano uboneke. Angana nabonye mufite abasore, abasore batangiraga inka hano benshi. Murabona, kugira ngo ahantu muhagume ndetse birambye, mutabigiramo uruhare. Si uko mwabigiramo uruhare? Muduha abana banyu rero, murabyumva? Muduha abana banyu bajye mu gisirikare. Hano muri ubu nuwavuga ati uyu musozi cyangwa uriya wasanga kuko hatarimo umutekano mu buryo buhagije, kubera turi ku rugamba. Murabyumva?
abakabaye bari hano na hariya bari ku rugamba. Niyo mpamvu mwumva abacengezi baza bagacamo hariya bakajyana inka zanyu bakazinyaga, bagacara bakica abantu bagapfa, ariko mwagurutse twese, murabyumva, twese tugahaguruka twakora umutekano, izi nka zacu zaba nziza, twazirinda zikabaho mu buryo burambye. Ubuse muri mwese arwanirwa gufata imbunda, sibyo? Wenda tuvuga ngo nareka gufata umusaza ngo naze ajye kumutekana ajye gutabara, ninde muri mwese zatabara? Mwatabara mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Watabara ugiyeyo, wabwira umwana wakajyayo kuvuga ngo uri mu nka, umwana wari mu nka, umukurikira mu nka, undi ari mu nka, ntabwo ibyo bintu bireba bizaduhira. Murabyumva? Niba mwikunda, icyambere mubanza gukunda n'icyo naho muri, mugomba kubanza mwakwikunda ariko mugakunda n'igihugu, sibyo? Kandi igihugu kigurwa iki? Igihugu kigurwa iki muze? Kigurwa iki? Igihugu kigurwa amaraso. Murabyumva? Igihugu kigurwa amaraso. Umunyarwanda yavuze ngo wima igihugu amaraso, imbwa zikanywera ubusa, sibyo? Mubwire abana banyu rero n'abakiri bato muhaguruke, sibyo? Mugende muhaguruke, mushake ukuntu mukora umutekano w'ahantu, mugende muze mufatanye n'abandi kugira ngo murinde ubusugire bw'igihugu kandi ahantu muzahorore mu buryo burambye. Murabyumva? Murabyemera ibintu muzabikora? Murabyemera neza? Rero ndumva mwakoze kuva mu gitondo turi ahangaha turi muri iki gikorwa. Ejo ndatekereza kiraza gukomeza, turavuga nabo veterineri batananiwe kuko ejo twavagije mu Kanyanja, n'ubu hari abandi. Murabona inka ukuntu zingana dukoreye hano, sinzi niba hariho izindi nka nyinshi zingana n'izo twakoreye, ziracyariyo. Ubwo rero turareba ukuntu tuza kubikora ejo mu gitondo, tuzagaruka. Twebwe turahari, ntabwo turambirwa, turabakunda kandi turashaka ko iki gikorwa tukigira twebwe twagize icyacu. Niyo mubona tuza tukirirwa aha, ejo bundi twiri biriya, n'ikindi gihe tuzirirwa n'ahandi. Turashaka kugira ngo igikorwa tugikore kandi tugikore neza mu buryo bukwiriye. Rero reka turatashye burije, igikorwa kizakomeza ejo. Reka ngarukira ahangaha, ariko sinababwiye amazina yanjye, nitwa Kabenga Ntabwoba Samuel. Ndi umukamarade, ni umwe mu bakamarade ba M23 AFC. Njyewe rero uhagarariye aborozi, murabibona ko aribyo byanzanye. Ndagira ngo mbabwire ko tubakunda, kandi nyakubahwa guverineri yambwiye ko aho nzanyengera hose njye musuhuriza aborozi ndetse n'abavandimwe n'abanyamuryango muri rusange. Mwakirizo najoze niba mumukunda rero ni ugukunda ibikorwa byiza nk'ibi ngibi. Ibyo mukore ibikorwa byiza, mukorora neza, mukabana neza, mugakora ibintu bisa mwese, ubwo tuzabibona mu bikorwa. Iyi message mbahaye ni ubutumwa bwe. Ejo nizere ko tuzabona abana banyu benshi baje gutabara. Siko bimeze? Murakoze, Imana ibahe umugisha. Ubwo tuzabonana ejo, muramukeho. Ikibazo kimwe nabonye umusaza hano yabajije, aravuga ati ngo bari kugira ikibazo cyo kubona imiti. Sinzi uburyo icyo mwabasubiza ku bijyanye n'abantu bakeneye ahangaha. Murakoze. Wenda icyo cya vaccine donso ubwo buvugizi tuzabakorera. Murakoze rero. Ndumva hari ikindi kibazo. Ibibazo bari babajije ni icyo ngicyo, ndetse no kuba bakora foromajiri. Ndumva bisubijwe, birasubije. Wenda ako twongeraho gatoya, urabona iyi nzu nayo yari inzu y'imiti ifite umutekano mwiza usesuye. Kugira ngo wumvikane, fata mikoro. Bavugaga ati iyi nzu mubona ahangaha yari inzu y'imiti y'inka, tubonye umutekano mwiza usesuye ahangaha muri uruguri, twayishakira imiryango ikongera igakora bisanzwe. Nicyo nashaka kongeraho. Murakoze. Yego. Iyo nzu ni iyi, urabona ko amabati yarashaje, nta madirishya ariho, yabaye ikintu cy'igihangano. Ariko ino nzu manze ariyo kubw'ababiri, niyo kubw'ababiri yashenywe n'abanyarwanda, nibo bayishimiye igihe cy'intambara. Ariko ndagira ngo kuri icyo kibazo ubajije, ibi byakorwa namwe. Ntekereza ko muyikoze neza, mukayikinga, tugashaka rwiyemezamirimo ucuruza imiti yaza, kuko mumuhaye inzu atishyura yaza agacururizamo hano rwose. Ibyo nimwe muzabigiramo uruhare. Dukeneye n'umutekano, umutekano twawubonye turayikora. Ndagira ngo
ndagira ngo twasoza ikindi twakongeraho kugira ngo mvuze ngo inka zavagishijwe mu matabire nubwo muvuga ngo inka zavagishijwe mu matabire ntabwo aya matabire ntabwo ari twatabire ubu twari turi kwamburwa turi kunyagwa none rero mu buryo kudufasha muri ibyo bintu dukomeza dukorera aha ngaha nk'abaturage ba Nyiragongo. Murakoze cyane. Murakoze. Yego murakoze rero abakunzi b'Intare Official mwakomeje kudukurikirana muri kino gikorwa n'ubundi cya vaccine hanya ko uno munsi akazi gasa naho gasojwe ariko umunsi w'ejo n'ubundi birakomeza. Sawa.